Numvise na hari inyuma hari abatera hejuru uti cyane, ati natwe dufite icyo dushaka urugo rushyashya rwose, ntawaza mu muryango wacu ngo tubure icyo tumuha rwose. Baramukazi ndabona bameze nabi, ati utaduhaye umwanya ntabwo byemewe. Rero twasaba abageni bacu bakihangana, bakegera imbere, maze baramukazi bakagira icyo bamubwira, ndetse n'abandi bose bifuza kugira icyo bavuga rwose ubu biremewe, mwagenda mwegera imbere. Reka mbanze ngende nyirasenge mukuru. Barasenya tukagira abana, bahorana amata ku kibindi rwose, urugo rwanyu ati rwose ngwaye ikiringiti, ujye ubasha korosa umugabo wawe ntazicwe n'imbeho mu bumwe. Yazanye iterambere muri uru rugo, ntazagire ikijiji. Ati bahaye impano rwose, uzabe umuryango ujijutse. Ati nguhaye igisabo uzabasha gukoresha ucunda amata, ndetse n'inkongoro yo kuyanyweramo. Rero ati nariye nyuma mu gikari nari nazanye agashoka, ati rwose umugeni wacu atazigera acana inkwi zicumba imyotsi, azira yuko inkwi zitasirijwe ku gihe, ahubwo ati nkawe Gasangwa rwose ujye umwashiriza udukwi abashe guteka ibiryo bihiye neza. Rero murabibona ko umuhango wacu uri kugenda uhumuriza, twasaba sebukwe Muhungu agira icyo avuga, noneho tugahita tunahumuza ikirori cyacu. Murakoze. Murakoze cyane. Kuri uyu munsi turashimira cyane abaje kwifatanya natwe muri uyu muhango wo gushyingira abana bacu. Turabashimira cyane ko mwabanye natwe, twishimye, twanyweye. Ndabona abasaza bamwe batangiye no kwivuga kubera ako kunywa kamaze kubageramo. Rero turabashimira cyane kubwo ubufatanye bwanyu. Murakoze cyane, murakarama. Dukomeza rero, murabizi umuryango wacu turi abakirisitu cyane, ntabwo twasezera abantu tutabahaye impamba y'isengesho. Reka tuvuge isengesho maze batangire baherekeze abakambwe bagere mu rugo, ndetse n'urugo rushya rutangire kuganira ku byatuma rutera imbere. Rero mutuze twiragize Imana igerekeze muri uru rugendo tugiye gufata dusubira aho ducumbitse. Nyagasani Imana ihoraho, turagushimiye bw'uko wabanye natwe, waduhaye ikirere cyiza kitarimo izuba ryinshi, kitarimo n'imvura. Nyagasani bishimirwe kuko uri uwera. Rero gitare cy'amahanga, turakwereka abasore bari batugendereye muri uru rugo rushya, abakambwe ndetse n'abakecuru, ubagende imbere mu rugendo rwabo babashe gushyika imuhira amahoro. Dukomeze kubana ndetse na Gasangwa n'umugeni we muri uru rugo rwabo rushya. Uzabakomeze, uzabahe iterambere, uzabarinde imvururu n'inzangano. Urakoze, urakarama, amen.